nawe zikawe nziza koko. Ninde muri kuvugana? Uwo ninde muri kuvugana kutansubiza? Gaye unci nyuma tunari kumwe koko. Kuko ibintu bigeze kure cyane. Nakubajije uwo ninde mwavuganaga kutansubiza so ndi kubaza. Buryo ubu ndeba mu kweli. Ntabwo nsubiza ibyo nakubajije. Umva nkubwira, nuramuka utambwiye umuntu muri no kuvugana. Nta kintu n'ikina kimwe cyawe nyeneye kongera kumva utambwiye umuntu muri no kuvugana kuri telefone. Urareba wowe ubwawe araguhamagara ugahita umanga amaso. Ninde muntu mwavuganaga kuri telefone? Ndi kukubaza ninde muntu mwavuganaga kuri telefone? Ntabwo ufite kunsubiza. Sana udafite kunsubiza reka nigendere ubwo nubona umwanya uzabunsubiza. Ndekura. Ninde mwavuganaga? Nawe mwavuganaga kandi ubwiraga kuri telefone? Ubu ryajya mubwo ntabwo nyibukeneye mwana. Icyo gihe narakirenze ntabwo nyiri muri ibyo ngibyo Umva nyine nkubwire. Urambwira mwavuganaga cyo ni umumbwira. Sawa ngaho mugumane muzahorana. Umva nyine nkubwire sheri. Urambwira mwavuganaga? Nuko kumana nawe. Nta muntu mwavuganaga. Telefone yikoreshaga se. Akubu ryarya ngo gusigaye bukora ko nzi yuko wahoze uri umwana mwiza wamugeza gukora. Umva nyine nkubwire sheri. Please nakubwiye urambwira mwavuganaga cyo ntabwo uri umumbwira. Umva nyine nkubwire. Ntabwo kamamagaye nyine. Ako gahungu nakahehe. Ntabwo mpazi pe. None se akagwamagana umuriro kayikuye he karayeretswe se? Nayimuhaye. Ufite kunsobanura umuhungu mwavuganaga cyane. Kuko imana ntabwo muzi sheri. Nese ako gatipe kakubwiye ko gakora iki? Ntabwo amutipe ntabwo muzi. Yaramenye ibintu by'umucuruzi nyine ahura n'undi muhungu aramwishyurira nyine amutwara telefone. Ugahungu nakamenye use kuva kare kose ubundi bigira cyuza kumbwira byo gutwara. Ntabwo muhungu muzi sheri. None ukuntu baba batumye mubwira nabi kandi bitakwiye kuba byakagenze gutyo kose. Ntabwo muzi. Basi ngayihangana gusa ariko ntuzongere gutuma tuvuga menshi ko birasenya ntabwo byubaka nawe urabizi. Bisa nuzi uriya ko mukunda sheri wanjye. Ariko ujye umenya yuko ngewe uwa mbere mu bambere nubyibuka ariko sha abakabaye ubundi reka nkubwire uno nzana gusurukana hahandi ariko ntuzongere kumbera ntugacisha ibintu hirya na hino kuko urabizi yuko uri uwa mbere kandi uzahora uri n'uwa mbere hahandi muri migaba Bose nyarong nabayatunze kumamagara gusa nyine sibyo asumuje mani mundi turakureba mani turumva mani yatinze kumamagara gusa mujye n'uyu turi mu kazi sibyo dukora cyane tuhiga amafaranga ako kantu byo mani solution no ewana ndafata fresh wakintu ntabwo ubwo mu kirara amamagaye mwabintu Serious? Hello, yes boss. Umva mani abo babiri babiri babaciye mubambure byabo byose tubirimo kabisa.
nkubwire biriya ibintu bidukoreye ngende kukwigisha ugere ku rwego ruri hejuru yihore tuzabera Mbega wa mukobwa irya bwose ni ikirara wabona bambaye neza bagenda mu nzira yagira ngo ntabwo mu rugo biba bimeze kuriya ariko nanjye umurisa ndamutse nambaye neza ewana nanjye naryoha nka mu musirimu nk'abandi apo agataro bizageraho kaveho nanjye njye ngenda muri butike ewana ncuruze nemeze cyane karibu cyane ubonye nagushakaga ni karibu cyane none makuru ni meza umeze neza ntari bitakabiza warabuze se ntabwo ari cyane ahubwo ndaje nawe nzi ko ntabusanga byihorera ntabwo uzi ibyambaye ese ntabwo wambonye uzi ukuntu natayibara nkubwira ariko nkubwira mbega ngo ndatibara ibaze ariko se nkubwira dore rero n'ikinzanye nicyo kirimo kugira inama turareba uri umwari mwiza wahetse gusinda koko ukajya utahera ku gihe ubu koko barumuna bawe bazakwigira iki mba ni ikosi nyine ni ikibazo gikomeye cyane ariko icyo niwe ukitera bitakabaye yagiye atamvugishije ubusinzi bye rwose ubu se ntari hafi no kuza ahubwo oya ntaza ariko wikosore ni ikibazo gikomeye cyane nanjye nakiraga abari abakera abari rwose bari ba mama nk'aho mwebwe muri kudusebya gusa yewe ngiye kubireka rwose nabona nanjye nta kintu biri kunyubaka oya nukore ihindure tukubonemo umuntu wahindutse n'ejo bundi rwose wahindutse uri gutera imbere kuko ibyo ntaho byakugeza muri uru Rwanda ubu utawajya unisinduka ukaninyarira kandi bitakabaye reba ninyariye rero ndi umuntu w'umwari cyabaho nyine n'ibyo bintu ugomba kukubwira ibyo bireke bivemo rwose nta muntu